nkigira amabera ni umuntu usagira amabera ngahe ndabije se abiri iryaha ni ryaha inka igira amabera ni ikagira imoko zingahe iyo wifurije umuntu ikintu kikuvuye ku mutima imana hari ikindi nyine itayongera ho tu nabyo ndabashimiye oya ndabashimiye hari abazi ko ngira umutima mubi by the way aha uyu munsi nabwo mbanza kwivuga turabanza duhe uruhare umwanya umwari n'umutegarugori atubwira uko abyumva amazina murayazi se ayahe ayawe yitwa Joyeuse Joyeuse yes nitwa Joyeuse mazongereho dore Yesu Joyeuse Doroyos dore Yesu Joyeuse oye nare bayoraha igororira hanje nese Joye karam yajya nkukumbura turi kumwe nkumbura yikize ko sabura ukuntu ukumbura umuntu Joye ukuntu nyine ukiyumvamo nyine ukuntu nyine ukiyumvamo ukuntu Shaba ibyo bintu nago ndi kubyizera. Nago bikunda ndabizi. Mbwira rero amakuru. Amakuru ni meza Joye ndashima Imana n'abantu bakeya. Wabonye ariko ko nenda kogosha. Urenda kogosha ugashyira igipara. Shaba nahita nkujyana ku ikosi rya gisirikare. Yego. Ariko meze neza nta kibazo. Shaba Joye reka ibitama urumva. Cyabitama ndagikunda. Mana ajumba barira cyabitama ndagikunda urane urugiko ni Joyeuse Joye harakarimba kavuga ngo kundo gukunda yo yo mo mutima wawe umwe sukungana umenye kwa gukunda umurinde kubabara ikundo gukunda iyo ego nyine kunda nari meza umwuka kunda nyine ugukunda tu gukunda utagukunda uzi neza ko bibabaza ikosuko kucyo butekereza Joye ntabwo yizi iyo ndirimbo ntabwo nyizi nubwo gatangiye kuririmbira kunda neza Joye ni nde umenyicaye iruhande ni mwese ngewe uri kumbwa nkunda nkunda batankunda mwese ubwo gihe mbaye nkukunda Joye urakoze unagwa nkunda nawe mwese nigeze nkubwira ko nkwanga Joye kandi nteye uruhande rwo umutima urwaye uruhande rumwe ngukunda gukunda nyine bisanzwe tu Joye ndwaye umutima uruhande rumwe ngukunda nyine nkuko nkunda abanyarwanda bose nyine yego se Joye abanyarwanda nabo baragukunda cyane kandi bishimira kuganira nawe warubize ndabizi cyane kandi abanyarwanda bazi kuvuga ngo Joyeuse igira umutima mwiza araka video nashyizeho kanje nawe baravuga ngo cyokora ngo ni mwebwe ngo Joyeuse ngo turamukunda ngo agira umutima mwiza ngo kandi ngo azabigeraho niba akamenya ko wabigezeho hari abazi ko ngira umutima mubi by the way aba babizi so nyine buri wese aba afite uruhande rubi n'urwiza nta muntu ugira una muntu bamwiza hose buriya rero abantu bazi ngo ngira umutima mubi wenda nyine niko mwa mwarabibonye n'abazi ngo mfite umutima mwiza mwese mwa mwarabibonye bitandukanye gusa nyine abambona neza ndabashimiye n'abambona nabi namwe ndabashimiye kuba mufata umwanya wanyu mukandebaho ikibi nese Joye nk'umuntu ugutuka ntabwo akuzi ntaranakubona n'isogonda na rimwe mu buzima bwe ariko akareba Joyeuse akumva muri we ikimuje mu mutwe ni igitutsi abantu bagira ubwonko burimo intozi no gufata umwana akantekereza akavuga ati Joyeuse akwiye ibi ngibi nabyo ni ikibazo nabyo ndabashimiye oya ndabashimiye kumva gufata umwana wanyu mukantekereza mukavuga ati Joyeuse aka ni akazigo ka Joyeuse tugomba kumutuka tukamutura ibi ngibi nabyo murakoze ikibi ni ukumbona ukanyura w'ununantekerezeho nibwo nagira ikibazo tu none se Joye ko ubundi bagutuka ngo wakoze iki ntibibi binangaza ngiye mu buzima wese abagutuka
Brian aherutse kugutu. Uramuze ariko. Jawe ndi harya kubwiye ntago kwari kugutuka yari kukubwira gute ngo ngo tiyetereka kumwitabi kumanywa. Gitabi kuzubarira. Nawe nyine kubera gufasha akagutekerezaho ni byiza. Ariko DJ Brian yarabatijwe none ubu ntago yakongera kunuka. Kongera umubwire kumukunda. Karakarakarakaraka. We washyira urutoki muziko wakumva ruyu karusubizamo. Wakiyure. Nongera umubwire. Ese joye. Mu gihe cyanjye mvuga ko nkunda Brian. We wanyifurizaga icyo wabonaga ntasaze buriya. Shangiye buriya sinzi impamvu. Njye nago njya mfata umuntu ngo mutekerezeho cyane. Nta nyine numvaga nyine nakubwira ati courage tu ako ntago nziko nayo kukwifuriza courage nange ibyanjye ntarabigeraho ariko nyimara kubigeraho nakwifurije ati courage tera imbere none se joye wowe ibyo wamaze kubigeraho wari ukintekereza cyangwa twakubitanye gutyo gusura avuga uti umuhungu nyine kamubayeho nawe yahiye dore oya nje nge teka ryose muranifuriza umunyarwanda ikiza tu ikiza ya niyo mpamvu abenshi bavuga kugira umutima mwiza nukubera ko nta muntu wakwifuriza ikibi sha ariko nyine suburiya twumvisha nta muntu njya nifuriza ikintu kibi tu nawe kabisa nibyo ariko muri iyi si ariko tugomba kwakira ko ibintu byose bibaho umuntu ushobora kugutuka umuntu ushobora kwifuriza ibyiza n'umuntu ushobora kwifuriza ku munwa Ahora njyaho kujya kunyifuriza ikintu ku munwa mbeshya wabyihorera ubundi ubugomba wifuriza kuko iyo wifurizije umuntu ikintu kikuvuye ku mutima imana hari ikindi nyine itayongeraho tu ikavuga ati ko kuri uyu muntu abishyizeho umutima imana nyine ikagufasha cyane tu none se joye cyakubaza akantu gatoya ubuzima bw'amatungo urabuze amatungo yororwa rusange tu ntago ndi bukubaza inyoni kuko nta muntu yorora inka ihene ntago nabuyoberwa ntago wabiyoberwa joye nkubaza akabazo gatoya ku nka mbaza inka igira amabere angahe inka igira amabere angahe ane inka igira amabere angahe ane cyangwa atandatu cyangwa atanu ni mwaho ngaho inkigira amabera ni umuntu usagira amabera ngahe ndabizi se abiri iryaha ni ryaha inka igira amabera ni ikagira imokozi ngahe ntabwo mbizi rwose nose uri kumbaza ibyo bintu nge nimba nararagiraga nge narakamaga he ntabwo nakamaga pe wararagiraga ariko ni wakamaga uhapi muri macyo ntabwo ugeze ureba n'ibere ry'inka none si igira ngahe none si ibere ry'inka warigita ngo ukijwaye ntabwo mbizi ese ubwo ko naragiraga navugaga inka none se icebe ni iki none si icebe ni ibere nyine ndimo ndakubaza nyine icebe ni hahandi nyine haba hari amabere y'inka ahari amabere y'inka ese ubundi bavuga amabere nanjye ni ikibazo ndimo kukubaza ntanye nabyo nzi icebe ubundi bavuga icebe ry'inka icebe ni ryari rikusanyirijeho imoko zose cyangwa se amabere yose birasobanutse ko byari biducanze birasobanutse ariko umuntu we ngo ntabwo ubizi ayagira ese ubwo uri kumbaza ikibazo nawe wakisubiza neza joye umuntu agira amabere abiri cyakora joye karame ni iki muri wowe ujye utekereza kikagusetsa kikuruta ibindi nyine ikintu ushobora gutekereza uyu munsi ejo wakujya witekereza nabwo ugaseka sunikira ntacyo ntago nyibuka niyibuka nzakikubwira ikintu ushobora gutekereza uyu munsi kikagusetsa n'ejo wagitekereza kikagusetsa ntacyo ntago ukibuka ntago nyibuka kuko muri iyi minsi sinyiseka ninde wagusuriye ku munwa se nta wansuriye ariko sinyiseka nese joye ninde ni ryari cyangwa se n'uwuhe muntu wabonye ukabona arakubabaje nyine ubuzima bwe buri inyuma y'ubwawe ibyo bintu byabaye ryari nibura ukumva ugiriye umuntu impuhwe ukavuga ngo uyu muntu igihe cyose
igihe cyose uhura nabo simura nabo ariko mbatekerezaho ariko nanahura nabo tu hari abantu abantu bakubona bakavuga ngo se Joyeuse ngo ngaracyakora akazi ko mu rugo ngese ngo Joyeuse ngo yasubiye mu cyaro bitewe na video umaze iminsi zijya hanze zawe se nakoraga video zo mu cyaro ntari mu cyaro nari ndi mu cyaro uje uvuye mu cyaro Joye nyine nakoraga izo video ndi mu cyaro ariko ubu ngubu uri Kigali ndi hose uri Imana se oya mvuga ko ndi Imana mbamvuga nyine mba ndi mu bihugu byose yo mba ndi Imana ariko uri hose Kigali no mu cyaro njyewe ndi Kigali no mu cyaro kuko ejo mba ndi mu cyaro ejo nkaba ndi mu mujyi nkaba ndi Kigali nese Joye amarira yose ugirira Imana irayaguhoza cyane rwose ego Imana iguhe umugisha kuko wigusubiza ngiye Imana iransubiza kandi ntawe wayitakambira bimuvuye ku mutima ngireke kumusubiza cyangwa kumuhoza Joye hari abantu bavuga ngo Joyeuse byaciyemo ibiki life nyine ngo ubuzima ngo byaciyemo ngo ubu ngubu ngo umeze neza no so murabona ameze nabi Nawe uba ugomba kubaza umuntu ikibazo kiri cyumvikana none se umeze nabi ariko reka umeze neza kuko Joyeuse ubundi nshobora kuba ameze nabi tu ariko si meze nabi cyane inyuma umeze neza ariko nyine ntago naza ngo mbabwire iby'imbere byose meze neza ariko sinanameze nabi Joye Imana ni nziza ibihe byose Imana ni nziza hari ukuri Imana yikorera utuntu twayo ihora udukora rwose ngiye Imana ihora imfasha ibonye hari aho byancanze nkayiyambaza nkayisaba iramfasha Joye wisigaye ayo mavuta wisigaye ayo mavuta kubera iki abanyarwanda barabaza iyo ubabajije ngiye rero nzabasubiza ubutaha uzabasubiza ubutaha amavuta wisiga ariko murabona ko ntarahindura amavuta amavuta nisigaga mu kimbona niyo nyisiga ahubwo yanangize mubi abantu benshi bagiye bambwira ngo Joyeuse ko yabaye inzobe ngo amavuta arimo arabikora ni telefone ni kamera cyangwa telefone njye nago nisiga amavuta arenze Mani mujye mureka guse. Nagikotoriri ya moviti ntago ntago igirenga bibiri. Ariko ubwo ni yanda angana nk'imodoka n'ubundi ya bibiri. Ni yandi mani. Yene isiga amavuta y'igihumbi. Ako Joye urasa neza. Urakoze cyane. Urasa neza rwose. Inzobe ntabwo yazanywe n'amavuta urya neza. Oya kuko njamara n'iminsi ibiri ntarateka. Ubaye hute se Joye? Mbeshejwe n'ayo mazi. Njamara iminsi ibiri ntararya. Ariko nyine amazi tu. Amazi akora akazi. Ni Imana. Amazi agukorera umuti. Yes. Amazi unywa nanjye wazahanuza mu gipangu utuyemo. Na amazi nk'ayandi. Kera ndi umwana nari inzobe. Niba ari iminsi niba ari izuba oya n'izuba hari igihe rituma umuntu abigikara tu Joyeuse hari abantu benshi bagenda bakuba ubabera icyitegererezo urumva bakavuga bati Joyeuse byaciyemo Joyeuse yatangiye gutya na gutya cyane ko buri ubuzima bw'umustari buhera ku byashyira kuri internet umuntu abonye video ya mbere uyu munsi ufite igisebe ategereza kubona indi wagize gute wakize umuntu ubonye video yawe uyu munsi ufite ubukene usa nabi ufite umusatsi nabyita ngo udakoze ku rwego rwo hejuru ategeza ko ndi video yawe wateye imbere byagenze gute umusatsi ugwa mu mugongo aha Joyeuse uritegura guta umusatsi mu mugongo ryari dore watangiye gusubira umusatsi atangiye kongera kucamo kabiri mbabarira nyine igihe bizazira nyine ubu ntabwo namenya ngo ni ryari ariko igihe bizazira nzabyakira ariko ntabwo ari ikibazo cy'amafaranga kandi abantu ni ikibazo cy'amafaranga ahubwo mundemere none se Joye
abantu ko kwari abantu bambwiye mfite management ngirenze nose kuba mfite management ibyo bintu buretse kubyinjiramo uretse kubyinjiramo namustaho tagira nago turi buyivuge nago tivuga ko oya singombwa ngo uyivugeho tubyihore kuyivuga tubyihore rwose nari ngiye guhita mvuga bagahita haza tugiye gukureka dutanga itangazo rikeneye management rero ubwo nimba uyikeneye ritange nimba uyikeneye rwose ritange tu ashagiye rwose giye nikundira ukuntu uburi stable tubuhari wowe ubundi ubundi industry nyarwanda ikubuze byari ikibazo gikomeye cyane muhumure ngiye kugaruka mu minsi iri imbere tu ugiye kugaruka mu kazi ngiye kugaruka nkore kurenza igihe nakoraga mbere nese joye ninde muntu ugeza guhamagara nyine uko akeneye tubwenda aka kanyu umuntu mu star yakeneye abantu bamuganiriza akeneye abantu bati nshaka kujya muri filime yanjye ninde ni hari filime yigeze iza igukeneye ukayisuzugura ukavuga ngo mwe nago nabakundira ndabyanze nago muri icyo gihe nago ari nge wabikoraga ni abantu twari turi kumwe nka management so nanjye nago nigeze nkora icyo kintu cyo gusuzugura nago nyine nigeze nsuzugura tu wenda nk'abamenye bazaza muri komenti bateremo bavuga ati Joyce aradusuzuguye byagenze gutya na gutya ariko njyewe ntago nigeze nza nsuzuguye nyine abantu bari kuma akazi ntago nigeze nsuzugura no guha akazi hari abantu rero bari buze kumbaza bati Joyeze wamukuye ko tumushaka Joye ni uburenganzira bwawe kuboneka ku muntu wese ugukeneye cyangwa hari uwo bagomba kubaza mwambaza agiye nshobora guhita mvuga nti tu nta kibazo dore Joyeze namubonye reka nze muguhereze njyewe uramuma tuvugane abandi nzajya mbibariza uzajya ubibariza oya nibyo Joyeze ni umunyamutima mwiza kuri rwa rwego buri umwe wese adapfa gutekereza ninjye mbibabwiye sinzi niba hari undi wari wabaye ariko genda bivuze buri umwe wese akavuga ngo ujijisha abantu batamenya ko ari byo byihorere tubyihorere ariko Joyeze nubwo ari umunyamutima mwiza nzamusaba amafaranga ndebe yuko agira gutayama nayanyima nzahita amenya ko umutima mwiza ari ku munwa no ku maso kuri ubu ngubu abantu bateranywa n'amafaranga ese Joye utekereza iki ku bantu bateranywa n'amafaranga umuntu wa inshuti yawe mugashwana ibihe bigabahindukiraho ntimuzongere no kuvugana kubera amafaranga nyine amafaranga arateranya tu kandi ntago bizigera bivaho ntago bizigera bivaho tu ntago yabyoroshye ariko Imana izagenda idushoboza n'abafite icyo kibazo cy'ubushobozi nabo bagende Imana ibateza intambwe babigereho sibyo hanyuma nk'uko bisanzwe abanyarwanda kubasezera kuko akaryoshye ntabwo kajya gahora mu itama tuzaba tugiye tugaruka tubaganirize batubwire amakuru yabo natwe tubabwira yacu cyane ko ubuzima bwacu bugomba kuba buri ahantu buri muntu wese ashobora kujya gute kububona ntabwo umuntu ntamusitari ugihisha ubuzima bwe ntamusitari ugihisha ubuzima ushobora kwibanga gusa cyane ko ngo amabanga ufite aruta ibyo washyize hanze oya njye nta mabanga mfite nayo Joye nayo kabisa uretse wenda kuba naburara nibyo mba ngomba guhisha iryo naryo ni ibanga Joye ariko kuburara ntukaburare mukobwa sibyo ngo naguhamagara ngo mwigihumbi ndaburaye ukakima ari buri munsi nako njya mbikubwira ari buri munsi nanjye ntabwo nayaguha nayabura mvuze ko ngiye kuburara ngo ngiye kuburara wakima turi saa ngahe dore turi saa y'isasita ubu ngubu uvuye iwanyu ugeze aha sibyo kandi neza harimo kilometero nk'eshatu ntabwo wari bugere hano utarawe urwara isereri ngo yikubita hasi utafite gahunda yo kurya tubyihorere muhungu wanjye ariko ahubwo ntacyo turagenda sibyo njye ku byo watetse hanyuma nijoro n'uburara ubimbaze nubihasanga ubirye Joye abanyarwanda reka tube tubaretseho nawe ubutaha bajye batubwira ariko batubwira ati nimugaruke Joyeze ntahari se ntuhari ndahari sindapfa ubuse inzoka yabaye imana yo ntihari ariko iryo zina nawe wiyitse ntabwo ari fresh mbese Joye ni ukuvuga ngo inyamaswa hari abantu bagiye bagira ngo intare ni inyamaswa mbi cyane aho mwahari hose yakwica kandi Joye intare ishobora kunyuraho hano kubera umugisha w'imana yaguhaye
Wose ko ndi ntari ko ntacyo nakugize. Ko ntacyo wantwaye. Rero ni inzoka nayo tumenye ko ari inyamaswa nayo ishobora kunyiraho ni kurya. Okay. Okay, byarangiye wa. Ngo umukobwa bumwe agatukisha bose. Kandi bose. Ako shame ibyo. Umukobwa bumwe agatuki. Bivuga ngo giye kwivuga je. Umukobwa nyine harya ngo umukobwa. Abo umwe agatukisha bose. Yes, umukobwa agatukisha bose. Ayo duhe ku makuru. Oya, na mfite.